Кафе Энерджи. Кафе Энерджи ни ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Кафе Энерджи yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Кафе Энерджи. Igitondo kiza kuri mwe mwese mukomeje guhitamo kumva Energy Radio Radio kitegererezo radio umvira ku mirongo yacu igitandukanye shobora kuri mukutwumvira kuri 188 n'ibicumi 8 FM ushobora kuri kutwumvira kuri 93.3 cyangwa se ku 107.3 ariko nanone ushobora no kutwumvira kuri murandasi cyangwa se kuri internet aho wandika @energy.rw muri abantu bagaciro cyane kuba mubyuka mwumva iki kiganiro Cafe Energy kiganiro cyubakira ku mateka y'abantu babaye ndashyikirwa mu bikorwa bakoze twe bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu nitwa Nkindi Patrick mbahaye ikaze mbifuriza gukomeza kugira igitondo cyiza ubuzima tubamo muri iyi minsi muri isi ya none kuva uvutse kugeza aho ugeze ubu ngubu n'ubuzima bumeze nk'urugendo n'ubuzima bumeze nk'isaha ya saha twambara ku kaboko ya saha dufata tukayishyira ku gihe tukaza kuyigenderaho cyangwa se tukaza kuyubakiraho intambwe zacu za buri munsi iriya saha hari igihe igera gutya ikava ku gihe hari igihe ishobora kugira ikibazo ikava ku gihe ariko sivuye ku gihe urayijugunya iyi saha wambaye ivuye ku gihe ntabwo uyifata ngo uyimene ntabwo uyifata ngo uyijugunye kubera ko biba byoroshye ko wayisubiza ku gihe iyo bibaye kenshi igahora ivaho jya wirinda kongera kuyimena cyangwa se kuyisubiza kuyijugunya ahubwo uyisubize ku gihe noneho ukomeze gushaka cyangwa se gushakisha ikintu gishobora gutuma gitera kuva ku gihe mu gihe runaka ni nako ubuzima bwacu wowe ugomba kugenda iyo ukoze ikosa mu buzima bibaho kuko ushobora gukosa bishobora gushora amafaranga ahantu ntibikunde ugahomba bishobora gukora urugendo ntirugende neza ushobora kwiga ntubona akazi cyangwa se mbese ushobora no guhinga rwose ukarumbya ibyo ngibyo ubifate nk'aho isaha y'ubuzima bwawe yavuye ku gihe ariko si igishoboka ni iki kiba gisigaye ntabwo ari ukuvuga ngo mvuye muri bya bindi nagombaga gukora ntabwo ari ukureka ishuri ntabwo ari uguhagarika
intambwe zawe ntabwo ari uguhagarika kongera guhinga ngo nukubera ko warumbije rimwe no kurumbya kabiri cyangwa gatatu yewe n'inshuro icumi zagera ariko ugomba gukomeza ufata ya saha yawe ukayisubiza ku gihe kugira ngo ubashe kugenda nta na rimwe amakosa azarekeraho gukorwa burundu mu bantu nk'uko nk'ukumva ko ariko byakagomba kugenda ngo tugende ngo tubeho nta muntu udakora ikosa ntago bizashoboka ntabwo bizabaho kushobora kubaho udateba mu buzima bwawe cyangwa se mu rugendo rwawe guteba mvuga no gucika intege no gusubira inyuma gatoya no gutsikira ushobora kuba rwose wari umuvuga butumwa mwiza mwitorero uri umuntu abantu bose bavuga kuri intangarugero ugateba rimwe ugakora icyaha icyo gihe ukoze icyaha ntabwo bivuze ko uba ugomba gukomeza kwirundumurira muri icyo cyaha cyangwa se kuvuga ngo reka mfatireho n'ubundi byabaye bamaze kuncishamo ijisho ahubwo gerageza gusubiza isaha yawe ku gihe ndabyemera ko muri iki gihe cyangwa se mu gihe uri mu nshingano runaka yaba wowe yaba n'abandi ugomba kureberera byaba hari uburyo ubusabwa kugira igitsure n'ijambo kuba kuri abo bantu rimwe na rimwe ukabuhana bikoresha nabi ugatekereza ko wenda icyo gitsuru gihe gushyira ku bandi bishobora gutuma ari bwo wumva ko uyoboye cyangwa se uyoboye neza bigashobora gutuma nawe wateba tekereza uba ufite nka company ufite nk'ikigo runaka gikomeye uri umuboss cyangwa se uri umupatro nk'uko abenshi bakunda kubivuga ariko ugasanga ni wowe uri gutuma ibintu bizamba kuruta uko wabizura bitewe n'uko nyine utari kubasha gushyira isaha yawe ku gihe cyangwa se ngo umenye ngo uyu munsi muri kampani havutse ikibazo iki n'iki ngomba kugikemura muri ubu buryo ijambo niko nteye ijambo niko mbayeho ijambo niko bigomba kugenda ijambo ni uko nguko mbishaka ijambo ntacyo nabihindura niko Imana yabivuze aya namwe mu magambo akunda gukoreshwa n'abafite ijambo rya nyuma ku bandi ariko si iyo mitekerereze irakwiye muri business iyo mitekerereze irakwiye mu gihe urimo gushaka kugera ku ntego zawe mu gihe uzi kuri uri mu rugamba rwo kwiteza imbere cyangwa guteza imbere abandi ni ngombwa ko wumva ko ibyawe ari ntakorwaho biramutse ari uko bimeze abenshi rwose muri twebwe twumva ko niko nteye nuko nyine nteye ntacyo nabihindura nkindi wambwiye wankuriye akangako ya ntacyo nagufasha nuko nguko ntacyo nabikora ugenda n'umushiha mwinshi muri business ibyo bishobora gutuma urugendo rwawe rusubikwa wabigeranya nko gufata ya saha yari itangiye kuva ku gihe aho kuyishyira ku gihe cyangwa se ngo uyigurire ibuye ukayijugunya ahubwo akenshi abenshi muri twe ntiduha umwanya uburyo bwo kureba imbere heza ariko tubirebera mu ishusho yabo turi kumwe ahubwo tuba dushaka kureba imbere heza mu ishusho yacu ubwacu kugira ngo umve neza impamvu y'iyi ngingo reka tuze kwifashisha amateka n'imibereho by'ubuzima bw'umwe mu bantu bavuga ko yasize izina ku isi bidatewe n'uko yari umukire cyangwa yari igihangange ahubwo bitewe n'uko yabashije kwiyoroshya akemera kugira ibyo ahindura yari yoroheje yemera kugira ibyo ahindura twagiranye no kuba yasubiza isaha ku gihe cye azwi nk'umusirikare ukomeye mu bwami bw'ubwongereza mu gihe cye yarwanye intambara nyinshi arwanira igihugu cye ariko ibi byose akabikora bihuza n'ibindi bikorwa bihuriza hamwe urubyiruko ari nabyo byaje kubyara umuryango ukomeye cyane w'abaskuti ku isi yitwa Baden Powell mu gisirikare yari afite ipeti rya lieutenant general akaba yitwa Rod de Robertson Stephenson Baden Powell abaskuti bamwita Lulu Impesa bisobanuye ikirura kitajya kiryama amazina yahawe nabo byitwa Robert Stephenson Powell abenshi bakunda kumwita Baden Powell yavutse tariki ya 22 Gashyantare hari mu 1857 avukira i Paddington ni mu mujyi wa Londres ahari mu Bwongereza icyakora ku myaka itatu yonyine uyu muhungu yaramaze gupfura umubyeyi yapfushije papa we hanyuma bituma akura abana na nyina gusa Baden Powell aho yize hose yakundaga umuziki kandi yari umucuranzi wa piano ndetse n'ikindi gikoresho cy'umuziki cyitwa violin ubuzima bwa Baden Powell hanini bwakunze kujya butungura abantu cyane yize amashuri yisumbuye ahitwa Rose Hill School aho yiganaga n'umwe mu bavandimwe be yakundagana cyane yitwaga Augustus
Baden Powell rero yatangiye uyu muryango w'abaskuti ku giti cye, niwe wishinze ku giti cye, ndetse natangira kujya ahimba twa dukina abaskuti bakina mu buryo butandukanye. Nimba mujya mubona abaskuti, hari udukino bajya bakina turiye twinshi muri two yagendaga aduhimba. Yari umwanditsi w'ibitabo byigisha urubyiruko guharanira amahoro, ndetse akanakoresha amagambo akomeye ashishikariza abantu gukora ibikorwa by'urukundo no guharanira impinduka nziza. Uyu munsi isi ikintu mwibukiraho cyane nuko ari washinze umuryango w'abaskuti, aho yananditse ibitabo, igitabo kirimo amahame umuryango w'abaskuti n'amabwiriza bibagenderaho, ndetse n'inshingano ziba zigomba kuranga umuskuti wa nyawe, bikuye mu gitabo yise Scouting for Boys cyasohotse mu 1998. Agatari ku mwaka w'1880, Baden Powell yari yaranjiye mu gisirikare cy'Ubwongereza, ariko akagenda akora mu bihugu bitandukanye, urugero nk'aho yakoraga mu gihugu cy'Ubuhinde. Ni nabwo yaje kongera kwandika ikindi gitabo cyitwa Reconnaissance and Scouting. Urusa mu gihugu cy'Ubuhinde yabaye no mu bindi bihugu bitandukanye nko muri Afrika y'Epfo habaye, ndetse no muri Kenya, muri bihugu byo muri Afrika, muri Kenya rwose yarahabaye, aho yanakomereje ibikorwa byo kugenda agenda yamamaza umuryango w'abascout. Uyu muryango waje kugenda waguka ku munsi ku munsi, ari nako Baden Powell arushaho gutanga ubutumwa ahanini bwibandaga ku gukundisha urubyiruko umurimo no guhorana ibyishimo by'inzira y'ubutwari. Birashoboka ko wakumva yarageze kuri byinshi ugatekereza ngo yari birashoboka ko ari inzira iharuye yasanze, ni ibintu byari bimworoheye, yari umusirikare ufite ipeti rya lieutenant, ntago byari bimugoye. Ariko se uratekereza neza ko urahamya neza n'umutima n'inama wawe ko rwose umuntu ashobora kuba hadafite ibintu bimuca intege? Ntabwo ushobora kubaho udateba, ntushobora kubaho udakora ikosa, ntushobora kubaho wigengesera mu magambo ku buryo udashobora gucika ngo uvuge ijambo ritari rikwiriye. Uru rugamba muri ibi bihugu Baden Powell agendaga arwaniramo nko muri Afrika y'Epfo, muri Kenya, mu Buhinde n'ahandi, ari umusirikare, birashoboka ko yaba yarakoze urugamba runaka kandi hari abantu yarashe, hari abantu yishe, hari ibikorwa byaba byaratumye nawe ubwe yikomanga ku mutima akavuga ati ariko hari ikintu nakoze kitari kibaye cyiza, ukumva nyine ni cya kintu cyakagombye kuba cyagukura mu buzima. Ariko uyu munsi wa none bavuze izina Baden Powell, abenshi duhita twumva umuryango w'urubyiruko rw'abaskuti, aba basanzwe bakora ibikorwa by'urukundo bigamije iterambere n'amahoro. Aho kugira ngo tumwumve nk'umusirikare ukomeye urwanya intambara nyinshi, duhita tumwumva nk'umugabo waharaniye ko urubyiruko rw'abaskuti bakunda kwisanga mu bikorwa by'urukundo bigamije ndetse iterambere ariko mu buryo bw'amahoro. Uyu mugabo yapfuye tariki ya 8 Mutarama hari mu 1941, apfira ahitwa Nyerini mu gihugu cya Kenya, aho yari mu butumwa bw'umuryango w'abaskuti yari yarashinzeyo. Ariko ugerageje gusesengura ubuzima bwe n'imibereho ye, usanga hari ibintu by'ingenzi bigera kuri bitatu yashingiragaho ubuzima bwe. Yarakubwiraga ngo mu buzima ikintu cya mbere cy'agaciro kibaho ni uguharanira ko bagenzi bawe bagira ibyishimo. Icya kabiri mu buzima, ntabwo tujye dutsindwa cyangwa ngo tunanirwe iyo dukoze ibyo dushinzwe neza, ahubwo dutsindwa iyo twirengagije gukora ibyo dushinzwe neza. Icya gatatu, burya ngo ibyo umuntu ashaka byose biba biri mu bitekerezo bye n'ibiri mu bitekerezo by'inshuti ze. Ibintu byose biteranyije ko ari bitatu, ihita ubona inzira ya nyayo yo kunyuramo, ugahita wumva ko noneho urugendo rw'ubuzima bwawe rugomba gushingira kuri ibi bintu bitatu. Ugomba gushingira ku bitekerezo byawe n'iby'inshuti zawe, ugomba guharanira kudatsindwa kubera ko ugomba kugerageza gukora ibyo ushinzwe, ikindi kandi ugomba guharanira ko bagenzi bawe bagira ibyishimo. Mu gusobanuriza ingingo zose uko ari eshatu, Baden Powell yaravuze ngo yatanze yakoresheje urugero rw'isaha asobanura ingingo yo kudacika intege mu gihe uri kugerageza gushyira ibintu ku murongo. Icyo gihe yaravuze ngo ubuzima bwawe ujye ubugereranya n'isaha. Isaha ingiyi twambara ku kaboko, ingengabihe,
iyo isaha yawe ivuye ku gihe ntabwo uyifata ngo uyimene cyangwa ngo uyijugunye ahubwo urayifata ukayisubiza ku gihe iyo bibaye igahora iva ku gihe inshuro nyinshi wirinda kuyimena nanone ahubwo ukongera ukayisubiza ku gihe ndetse ugahora ushaka ikintu gishobora gutuma itazongera kuva ku gihe birashoboka gushobora gusanga ikintu cyatumaga iva ku gihe ari kubera ko yaba idafite ibuye ryayo ryaba ryashaje ibi ngibi rero wabihuza neza neza n'ubuzima busanzwe ibi ngibi nawe ushobora kubihuza neza neza n'ubuzima busanzwe ubuzima busanzwe tubamo ibyo dukora ibyo dukorera abandi iyo umukozi akoze amakosa igisubizo si ukumuhana wihanukiriye ku buryo byagera nubwo umwirukana ahubwo kimwe nuko utajugunya isaha yawe ngo nuko yavuye ku gihe nako byaba byiza ubashije gutekereza ko n'undi yakosa ukamubabarira ugendeye kandi ku rugero rw'iyo saha niba umukoresha ukaba ufite umukozi niyo yaba akora akazi ko mu rugo cyangwa kwahira amatungo burya nyirugukosa wagakwiriye kumufata nk'umuntu kuruta kumufata nk'umukozi cyangwa igikoresho yagwa mu ikosa rimwe na rimwe nawe ushobora kuyagwamo ukabyumva ko ushobora kuyagwamo ugakenera kuba wababarirwa cyangwa se kwerekwa imbabazi ibyo ngibyo utekereza ko byakubaho nawe akwiye kuba utekereza kubikorera abandi kubera ko iyi saha ivuye ku gihe ntuyijugunya birashoboka ko yakomeza gukosa kandi rwose birumvikana ukosa abashobora guhanwa ariko se isaha ivuye ku gihe mu gihe ivuye ku gihe uyihanisha kwijugunya hari nuko biba ngombwa isaha ukayigurira amabuye mashya ari nako muri ubwo buryo rero nako wakabaye ufata umukozi wawe cyangwa se undi muntu muri rusange muri mukubana umuntu nagukosereza umuntu nakugirira nabi uwo mwashakanye nakubabaza nyamuneka igisubizo si ukumujugunya cyangwa se kumuta si ukumugirira nabi birashoboka neza rwose ko niba ari amabuye mashya isaha yawe ikeneye niba ari imihini mishya niba ari ukuvugurura niba ari imishyo mishyashya shakisha ikintu gishyashya wahindura mu mibereho yanyu kugira ngo bimere nkaho uguze amabuye mashyashya maze iminsi ufite ibibazo n'umwe mwashakanye ntabwo igisubizo ari kumubwira nabi cyangwa se kumutuka no kumwirukana nyamuneka reba aho ikosa ryabaye wumve ko nawe ushobora kukubaho hanyuma muri rwa rwego rwo kugura amabuye mashya nk'uko isaha ikomeza kugenda iva kugira inshuro nyinshi byashoboka ukamufata ukamusohokana ukamujyana ku mazi akabanza agatuza ukamubwira utari kubiri si kuburya turimo gupfa ubusa hehe ukamugurira amabuye mashyashya nk'uko wamushyiragamo ayo mashyashya nyine mugiteretana mugikundana mukiri batoya ibi ngibi ni binaba rero ntugatinye kumugurira agacupa cyangwa se akandi kantu gashyashya umugurira utari ku ntabwo nabishakaga biba bisa nkaho uguze ibuye rishyashya gufata imyanzuro ikakaye buri gihe ngo nuko habaye ikosa ntabwo ari ibyo bituma ibyo wifuza kugeraho bigerwaho ahubwo kugenda ugoragoza ureba ko watandukiriye yagaruka nibyo bifasha kandi hari n'igihe birangira uwari waguye mu ikosa agarutse mu murongo mwiza cyane akakubera umukozi mwiza akakubera inshuti nziza akakubera mugenzi wawe mukorana mwiza akakubera umufasha mwiza mbese akakubera intambwe akakubera isubyo tubyita isubyo akakubera ipfundo ryo kuba wahamya intego z'icyerekezo mu mibereho yawe isaha yawe niva ku gihe muri ubu buzima turimo ntugafata umwanzuro wo kwijugunya ahubwo uyisubiza ku gihe nurangiza rwose nubone ibikoze inshuro nyinshi birashoboka ko wanayigurira amabuye mashyashya nitwa Nkindi Patrick ikiganiro ni Cafe Energy reka mbabwire ko tuzongera gusubira ku munsi wo kuwa mbere mwirirwe neza Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Cafe Energy.